arambaza ati se nawe urya agatabi nguhe nikampe ngiye nari ubugoro mfite imyaka irindwi nariye ubugoro mfite imyaka irindwi nanyweye itabi mfite imyaka irindwi mfite imyaka irindwi nari ndushye ijuje icyangombwa najyaga mbyuka mu gicuku ngashyiraho igishirira ku itabi nkanywa najyaga ngira gutya nkarya ubugoro nakanguka ngasanga nabumize nari nararushye ku rwego rwo hejuru ndashimira Yesu wanduhuye izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro barokore hari igihe nagendaga nkumva nkabona isimbanye ntoya mwumva mbuze ahantu nkwirwa mwumva biranshanze mwumva biranyobeye kandi mu icyo gihe nta muntu wangiriraga impuhwe nta mbabazi nta muntu wagiraga imbabazi nta muntu wangiriraga impuhwe reka da wa mugabo arambwira ati ugurire umwenda hano mu isoko ngutware twijyanire ndavuga nurakoze nari menyereye kuba mu ngo z'abandi ndagenda angurira umwenda duhita tujyana ngiye nsanga wa mugore wampaye ubugoro n'umugore we aranyakira yari yatogosheje uturayi arahamati ngaho rya ndangije kurya umugabo arambwira ati rero noneho ngiye gutira inzu hano hirya hanyuma nze nkujyane ajya gutira inzu muri karitsiye mu baturanyi naraza arantwaranya kuba umugore mfite imyaka cumi n'ine mu gitondo arambwira ati wute mukeba waguhe ubwatsi ubahe ikirago uzajya wiyorosa nikimara kuzura nzakubakira inzu hanyuma rero mukeba wanjya mu bwatsi ndaboha ikirago nakiboshye kuwa mbere no kuwa kabiri no kuwa gatatu no kuwa kane kuwa gatanu ndaranyujuje ndamubwira nti nacyujuje hanyuma kuwa mbere anyubakira inzu imbere y'umuryango kwa mukeba wanjye inzu yayubatse umunsi umwe yarashije ashinga ibiti arabigonda hejuru arabihambira n'imigozi ngo ntihabuze abantu bari hano bazi iyo nzu uko iba imeze ayisakaza ibyatsi guhera hejuru kugera hasi arayikenyeza neza arangije andemera urugi rw'ibyatsi yahambiriye ikiba kinini cy'ubwatsi arambwira ati foromina iki kiba cy'ubwatsi nujya ujya kuryama ujya ugishyira mu muryango nta mbwatsi zagusanga mu nzu hanyuma nusohoka ugishyira hariya hanze mu mbuga cya kirago rero nkagisasa uruhande rumwe urundi nkarwiyoroza Yesu agira neza haleluya iyo nibutse aho Yesu yankuye mpita numva namufata nkamuhobera Yesu ni umubyeyi Imana ihabwe icyubahiro Yesu ni umubyeyi Yesu ni karuhura nkunda Yesu ko atanena ntanena abantu wenda ngo atekereze ati nkurikije aho uvuka wowe ntitwabana Yesu ni umwami mwiza Imana ihabwe icyubahiro ku wundi wa mbere abampaye isuka aranshorera agenda mukeba wanjye arambwira ati nimuze mbereke isambu muhinge hanyuma turagenda atugabanya isambu arambwira ati foromina wowe herera ahangaha mukeba wawe aherere hariya sinzahinga mfite abagore babiri mukeba wanjye mbona atangiye ubwatsi cyangwa ikivi areba hepfo arahinga ikivi aragitereka neza arahinga nanjye natera isuka nayikubita hasi ntice n'ibyatsi ntityaje ni ya yindi baguze banshyiramo n'umuhini mushyashya mana wenda kubita biranga ndasigara nitegereje mukeba wanjye isuka ndayishingikiriza ndamureba ukuntu ahinga ndavuga nti ndasebye mpita mfata ya suka ndataha nyishyira mu nzu mfata icyuma nahatishaga ibirayi ndamanuka njya mu kabane nshya ubwatsi bw'ikirago nanone ndabwikorera ndatahansubira iwacu murumva umugabo yaranyirukanye murumva yaranyirukanye ndatahansubira iwacu ngeze iwacu rero mama arambona mutuye arambwira ati yawe nyiragwiza we nti aterega narakubwiye uzarinda upfa isi uzayimaze amaguru nta hantu uzakwirwa nyuma maze kuba mukuru niho namenye ko amagambo mama yambwiraga yari imitongero yabaga arimo anongera naragenze hajya naho ntazi ukabona ninjiye iwawe nje kuhaba utanzi nanjye ntakuzi ndashimira Yesu wankuye mu ruzerero
ndagira ngo mbabwire bene data abadayimoni bariho abadayimoni bariho n'uyu munsi barahari barakora barazerera ukabona umuntu yabuza kwirwa ahora mu ruzerero n'uje ubona umuntu usa gutyo uzamurangire kwa Yesu umubwire uti cyakora Yesu ni karuhura uzaza kuruhura Yesu adufashe cyane nabaye mu rugo ruzerero nyuma basubiye kunya umunsi umwe nagiye kwiyahura nabirepesi ko nari nariyahuye mu nzuzi inshuro ebyiri hanyuma bazimvanamo nkora repetition nijoro umunsi umwe ndavuga ntejo nzagenda niyahure noneho impamvu bankuramo niyahura bandeba reka ejo nzagende hatabona ngende butaracya ngende mite nifata mu maso nicurike mu mazi narazindutse kare hatabona ndagenda njya kwiyahura mu ruzi bita Akanyaru hano harimo abantu baruzi nka Celestine wo muri Agape Akanyaru arakazi haleluya ndagenda numva ndi bwicurike mu ruzi ariko nsanga ku kayira ahantu hamanuka hajya kuri rwa ruzi nsanga umuntu w'umumama nimba yaragenze akabona bwije aracyari nijoro yihishe inyuma y'agahuru noneho ndimo nirukanka aravuga ati foramini urajya he mpita mureba nsanga nyine ndamuzi ni kanaka ahita ambwira ati ese urimo urajya mpita mubeshya kuko naramubeshye ngo ngiye muri komine kibeho ntiyigeze ibaho rwose abantu bari hano bazi kibeho wenda keretse nimba yarabaye komine kibeho kera ntabizi ariko kuvaho mbimenyeye nta komine kibeho nzi yari komine mubuga mpita mvuga ni ngiye muri komine kibeho ariko komine kibeho sinari mpazi kibeho mbese nahise mbeshya byanje mu kanwa mpita mbeshya mpurirana n'uko agiye ikibeho arambwira ati yewe bati nanjye ngiye ikibeho atereka tujyane yari yatuye inkangara yari yikoreye agiye gusura nyirasenge ya nkangara sinyigiyemo turagenda Akanyaru ndakambuka ndakareba ni wa Akanyaru we sinkuyahuyemo n'ubutaha mpita nkomeza ndagenda ngera ikibeho arambaza ati si ikibeho ugiye kwande nta hantu nzi ikibeho n'ubwa mbere makandagiye mpita mubwirira aho ngeze ndamubwira nti nyine hari umuntu twari twasezeranye ko tuzahurira hanone ndamubuze ahita ambwira ati tujyana aho ngiye ahita tujya tujyana aho agiye tugeze aho agiye baramubaza ati ese uyu muntu ni uwo kwandi arabasobanurira nyine iwacu urumva ntazi ibindi ntabyo azi biri mu mutima wanjye ati yabwiye hari umuntu basezeranye ko bazahurira ikibeho none yahageze aramubura duhita dukomezanya turazana bahita bambwira ati rero mubyeyi wagumye aha tukazakwishyingirira rata mpita ngumaho banshyingira umugabo kangahe nimba muri kumva banshyingiye wa kangahe wa kabiri bahita banshyingira noneho banshyingira umusore urumva uwo nashatse bwa mbere ni umugabo ufite undi mugore n'umwana banshyingira umusore hanyuma umusore urumva yarandutagaje na ruhinja arandera pe aranyihanganira ajya no kunsaba ye iwacu barihangana barazimwa mbona ntibazanze hanyuma rero mbanda twise ntwite mbyaye umwana afite ukwezi uku kumwe wa mugabo arasara aba arasaze asara ankubita inkoni ntazi umubare yarankubitaga noneho nkubarara kuri rwa ruhinja ngo atarukubita inkoni mu mutwe agakubita umugongo ndakubitwa ngataka abaturage bagahurura bahagera aho ngaho akavuga ati ntihagire umuvana aha ni mu mwihorere abaturage bakamara iminsi aho ngaho bandinze akazagira gutya dayimoni zikiyumanganya zikigira ukuntu tukagira ngo arakize abaturage basubira mu rugo zikongera zikavumuka akankubita bya hatari akagenza nijoro akambwira ati urabizi nti ati pfunyika uwo mwana we mu mugongo ati tugende nkarara ngenda ijoro ngendana n'umusazi yanshoreye nagira amahirwe nkabona biramuteruye bimujugunya nk'ahantu mu gihuru nkagaruka nkaza gutabaza abaturage nimuze mumfashe bakaza bakamukura mu bigeze abaturage baraterana amaze gutwika urugo atwika ibintu byose byari mu nzu nsigaranye umwenda umwe ibindi byose yarashyize mu muriro arambwira abaturage barambwira ati Roforomina umusazi yazakwica subira iwacu n'umwana noneho nasubira iwacu noneho ngerageza birenze wa mwenda naje nambaye ndawambara urashira
unshiriraho urashira neza umwenda urashira ubishwambagara kuri iki kandi umwenda ukuvuga ngo umwenda naje nambaye nabaga nkwambaye kuwa mbere no kuwa kabiri nta ukuramo kandi ntoga yewe nize koga umubiri wose ndi umupanikote ndi umupagane ntabwo nenze koga umubiri wose nari nzi ko umuntu yoga guhera mu mavi gusubiza hasi nkoga na hano gutya ubundi nkoga amaboko wenda imisatsi yo mbere baranyogoshaga bagaharura n'urwembe bakamparura n'urwembe niko twiyogosheshaga hanyuma rero banga kunyogosha ngo kubera ko nabyaye ntibanyogoshe sinzi uko babyita ibyo n'imihango y'abapagane bo mu minsi yo hambere noneho ngeze niwacumura n'umuntu unyogosha batubyaye hari umuntu wakogoshe ni ntabwo rero nta muntu wakogosha imisatsi inyerera ku mutwe imisatsi rera iza mwinda ubu narwaye inda narwaye inda ku rwego ngera ahantu hashyushye nkagira gutya nkajya nziyora nkazijugunya narwaye inda zikaza muri bya bishwambagara nambaye nkajya ngira gutya nkaziyora ubundi nkazica narwaye inda ku rwego rwo hejuru kandi bw'ibyo byose byambagaho nta muntu wangiriraga impuhwe cyakora hari umudamu umwe wari uturanye n'iwacu wajyaga ngirira impuhwe umwana yarwaye najyaga ngenda umwana yarwaye nabuze uko muvuza akampa igiceri uwo mudamu nimba ari umuririmbyi w'abatoranijwe uri hano arabizi naramuberetse twagiye mu giterane iwacu nyoboye igiterane iwacu ndamuhamagara nti ngwino ndamubereka dore umuntu wajyaga ama 20 yo kuvuza umwana yarembye umwana yakoroherwa ya 20 nkagenda nkirirwa nyahingira nkazirwa muhingira hanyuma ikindi gihe yarwara nkongera nkajya kumbwira nti mpa veni njye kuvuza umwana kayama icyo gihe umuntu yavuzaga kuri veni guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu veni akabashizemo ndashimira Yesu ko ari karuhura haleluya Yesu arashoboye ubuzima rero nabubayemo burangora kandi cyane niwumva cyane wumve cyane yezi wacu najyaga ngira gutya noneho mama akatwima n'ibiryo na wa mwana nkagenda nkirirwa mpingana mama twageza nimugoroba nkajya gusaba ibiryo mu gasozi hagenda nkajya mu gasozi kwa bakama ibiryo bakambwira ati tega amashyi bakanshyiraho ibishyimbo nkamuha urushyi umwe urundi nkarupfunyika mu rukoma nkashyira mu gihuru hakaba igihe mu gitondo njya kureba ngasanga imbeba zabiriye hakaba ikindi gihe imbeba zimba barira ngasanga birimo nubwo buzima nabayemo ubwo aho ngaho iwacu ubundi tugahinga inzara yaranyishe ngenda n'ububa n'umukecuru nigeze nsaza ndasaza mba umukecuru neza wandeba ukabona byararangiye ndashimira Yesu wansuye Imana y'amajoro ntiyabwe icyubahiro mama tugahinga ntuka akambwira turakatsindwa akanduka ibitutsi biteye ubwoba kandi ubwo koga akazamura nk'amayogi abiri yewe nazamuye rimwe akaba aransize yewe nta mbaraga mfite akagenda ntera ibinonko nkajya nibaza kuki napfa nashatse urupfu ndarushakisha hanyuma nihuse igihe cyarageze wa mumama wajyaga mpa yayandi venti yangiriye inama arambwira ati foromine ugiye gupfa kandi koko nabonaga ngiye gupfa ariko nkibaza impamvu rutananyica arambwira tugiye gupfa none reka nkugire inama fata uwo mwana umushyiri wabo wa se hanyuma uze nawe ugende ujye i Burundi bazakugirira neza nari ndwayamaga guhera ku mano umunwa warasadaguritse hariho ibintu bimeze sinabona uko mbyita uyu munsi wari warasadaguritse hariho ibintu by'ibikoko by'umukara urasadagurika kubera kutoga ibikonjo birasadagurika amaboko arasadagurika noneho nanyuraga nk'ahantu mu kime amaraso akasigara aho nyuze mu yandi magambo abantu bose babonaga nanjye narasaze hanyuma umwana mujyane wabo wase ndaza wa mumama afunyikira ibijumba mu rukoma mu birere arambwira ati hute ndamubwira si Burundi ubu koko urabona ari umuntu wanyingurira
hari umuntu wakwemera ko ninjiriwe nsagutya inda zirajojoba arambira ati foromina reka nkubwira kugira ngo ugwahanga kendirwa mu ishyamba rya nyungwe wiyahuremo nugera muzagira amahirwe ubone inyamaswa zikuriremo ndavuga ni kabisa mva mu rugo rongiye kuribwa n'inyamaswa ndashimira imana ko zitandiye imana yo mujuru ntihabwe icyubahiro ndagenda njya mu ishyamba rya nyungwe mpageze nsanga harimo abantu buri imana bitewe n'uko izakugira igende gushyiraho uburinzi budasanzwe naragiye ngeze mu ishyamba rya nyungwe basanga abantu bashoreye inka n'ihene n'intama bagiye gucuruza Burundi ngendana nabo ngende inyuma yabo kandi ubwo nari nkenyeye umupira kuko cya gikoye cyanshiriyeho navanye ku mugabo naradoze kirashira najyaga ngira gutya ngahindukiza nkadoda hasadutse nakwicara bikongera bigasaduka none umuntu wese ufite amaso ari umwana ari umugabo ari umugore ari umusaza bose bandebaga ku kibuno ikibuno cyanjye barakirebaga nkagenda gutyo nyine bakambona nambaye ubusa ntihagire n'umuntu umbwira ati fata kenda wambare sinzi ukuntu babitekerezaga ndagenda umunsi umwe nari nagize gutya mu gitondo mbyutse ko najyaga mbyuka nkicara ku rubaraza umwana nkamushyira ahangaha nkicara sutamye nyine ubu sinabishobora gusutama umwana nkamushyira ku ivi rimwe nkicara izazi zikaturya n'umwana noneho umunsi umwe wacu haza umugabo aranyitegereza arambwira ati foromina weni atakira igiceri cy'icumi ujya kugura ikigage hariya mu kabuga fata igiceri cy'icumi njya kugura ikigage mu kabuga ariko ngeze hirya nibuka ko rya soko bankuyemo njya kuba umugore nibamwe ibipira bya tanu n'iby'icumi buriya hari ibintu bijya biza ukabona nk'ibintu biraje bidasanzwe kumbi ni igisubizo cyawe nanjye naragiye ngura igipira cy'icumi cyaniro gikweduka noneho ku manywa najyaga nirirwa ngikenyeye nkagikenyera ngashyiraho umugozi ngakenyera ngaheka umwana wanjye nari mfite uruhu rw'intama runini nkamuhekamo igipira nambaye hano hejuru cyaratumburutse cyari igipira cy'ibidodo kiratumburuka narashyize umwana hasi amabere agasohoka ubwo usibye kubeshya urumva ntari umusazi hagira umuntu usubiza ati genda numva utari umusazi wenda usibye ko ntirukaga ariko nari ndi muri ka y'abasazi iyo rero nabaga mpetse umwana hano nabaga nambaye rwa ruhu rw'intama nabamushyize hasi amabere akajya hariya uzi yuko umuntu aba mu bibazo akabibamo akabimenyera akumva nibye none nagezeho numva n'ibyanjye ntasime nkigira n'isoni reka nkumva nyine byabaye ibyanjye ariko ntabwo byari byarabaye ibyanjye yesu adufashe cyane narangije cya gipira nijoro nakiraragamo najyaga ngitunamo amaboko n'amaguru umwana nkamushyira hasi nkamuryamisha ku musambi nkamworosa rwa ruhu rw'intama muhekamo nanjye ngafata cya gipira cyari cyarakweduka nkatunamo amaboko nkatunamo amaguru nkahita ndyama ubwo nkaryama uko nyine ndashimira yesu haleluya ndashimira kristo yesu w'i Nazareti utarafashe ngo anyange nagiye mungiye harankunda imana ihabwe icyubahiro narangije nagiye rero muri iryo shyamba rya nyungwe ari byo nambaye n'imisatsi ikaraze nk'iy'umusazi ndagenda ngeze mu ishyamba masanga abantu ntibamvugishije nanjye sinabavugishije bo bagendaga baganira nkumva ndi ikintu ntazi icyo ari cyo ngenda inyuma yabo ndagenda burira turarara mu ishyamba ry'ibijumba bicara ari abararya nanjye ndya ibijumba byanjye mu gitondo turahambira turongera turagenda tugera i Burundi simpazi ndakomeje ni Burundi mpaciyeho babandi bari bagiye mu isoko barigeramo ariko mbona hari umudamu umukomeje umuhanda nanjye ndakomeza ndamukurikira nimba yaravuze ati uyu musazi wabona ari bunsange iwanjye arakataza aransiga kubera ibishanga byo mu ishyamba n'amahwa n'ibiti byari byagiye binjomba muri bya bisebe nari mfite ibisebe byari byabyimbye ibiboko byanganye umusozi ibiguru byabyimbye n'ibishanga byo mu ishyamba noneho nabaye umusazi wemewe ndagenda mva mu Burundi umbajije uturajya he foromina ntaho nakubwira ndi mujye ntaho nzi ndi kugenda ndimo ndagenda nk'umuntu utagira ibitekerezo gusa ni ukugenda hanyuma mva mu Burundi ndakomeza ngera mu Rwanda aho bita ku Bweyeye ni muri Cyangugu ngeze rero ku Bweyeye ndakomeza ndagenda nimba nari gusubira mu ishyamba nijoro simbizi ndakomeza ndagenda nza kugera ku rugo rw'umuntu waturutse iwacu aravuga atari kuri hasi
Frominara, aranyitegereza yerukaga iwacu nyiri muto, aravuga ati rwura niba ari Fromina. Nanjye ndavuga nti ndi Fromina. Ati yo, ati Fromina, ati ese yo, ati wasaze ryari. Ati ese warasaze. Ariko kubera ko ndi umusazazi, apfa kumfata njyana mu rugo, anshyira mu nzu, ampa ibiryo ndarya, maze kurya nshyira ku rubaraza, ahashyira agasambi, arambwira ati cara aha ngaha umbwire uburyo wasaze. Hanyuma mutekereza uburyo narushye, mutekereza umuruho wanjye, ndamubwira ntumusize n'umwana. Arambwira ati yo, ati nimba atari ibisaze, akaba utarasaze, ujye wirirwa woga uguma, anyogosha ya misatsi. Amaze kuyogosha, ampereza akenda nambara, nawe yari umukene ariko akora mutwe afite arama. Ndambara, arambwira tujye wirirwa woga, hano hepfo hari amazi, ujye ugenda hariya mu rutoki wiyuhagire, ndiye kukugurira amavuta ya rukotoro, ujye uza wisige, ntuzanankuburire, usutyo ntihazagire umuntu usanga urimo kubura, usutyo. Hanyuma rero nkajya nirirwa noga, nkajya ngenda mu gitondo, nkajyana imbagara, nkayinika, nkajya wisabune nkakunyura bya bintu, amaraso akava, nkongera nkaza nkasigamo bya bivuta nyine nkamera nk'umurwayi warwaye, nkongera nkaryama. Mu gihe gito rero nari maze kubikira, arambwira ati Fromina rero ugize biri guhingira ijana ureba ko uzabona umwenda. Rero nkajya njya guhingira ijana, naheraga mu gitondo mpinga nkageza saa kumi bakampa ijana. Ubwo ijana bampaye, icumi nkarigura itabi, irindi icumi nkarigura ubugoro, nkabika mirongo inani. Urumva igihe rero nagiye kugirira igihumbi, hari hashize igihe nagize igihumbi. Rero arambwira ati igihumbi wacyujuje nte? Ati ngwino, ngo nanjye kukugurira igitenge. Ndagenda nangurira igitenge cy'igihumbi, nimba hariho ibitenge bya menshi ntago mbizi, ntago mbizi nimba hariho ibya menshi, yanguriye icy'igihumbi kirimo ibipande bibiri. Satani arambwira ati wowe kanyagwa we, kuva wabaho wigeze wambara igitenge? Nireka da. Ati noneho rero uhere uyu munsi ujye ugenda ujye mu isoko. Buriya abadayimoni barashyonyagiza, abadayimoni bacanganyikisha abantu. Arambwira ati ujye ugenda uhagarare mu isoko bakubone wambaye igitenge, kandi mu isoko ntibanzi, mu isoko bambaye ibitenge, nimba bari bambaye n'ibya menshi bo ntabwo mbizi. Ndagenda njya mu isoko, nkajya mu isoko ngahagarara ngo abantu babone nambaye igitenge, nageza nimugoroba ngataha. Ariko umunsi umwe masanga umukobwa nabo bimukiye Burundi wabo, arambwira ati Burundi twarakize wa Manweri. Nakonere ntara wa mama Manweli ni Fromina. Ati ngwino tugende. Ndagiye, ndagiye ngiye ntaseze wa mubyeyi, fatiyeho ngiye ku Burundi, ngiye nsanga wa muntu njyanye baba mu nzu itagira n'urugi, barara bareba hanze bareba ikiri bwinjire. Umva twaraye tureba hanze, naraye ntasinziriye mfite ubwoba, ngo n'ubwa mbere nari ndaye mu nzu idakinze. Mu gitondo barambwira ati Fromina rero wo kanyagwa we, ni hari imirimo ibiri, ubu ngubu twebwe twirirwa mu kabari tunywa, uraza tujyane urebe kuzabishobora. Niba mvuta njye nirirwa mu kabari nkwa, ati nereka da. Barambwira ati noneho rero nimba utazabishobora, turakwereka ahantu ujye ujya kwiri guhinga baguha imyumbati n'ibishyimbo, nimugoroba nituza dusange watetse. Mba nabyo sinzabishobora, tujyana mu kabari. Umunsi wa mbere tujya ku kabari, binjira mu kabari nsigara hanze negamye ku muryango w'akabari, nirirwa negamye nijoro aho bazasohokera. Bati dutahe, turataha. Ejo barongera bansubizayo, nirirwa mpagaze ku muryango w'akabari. Ku munsi wa gatatu barambwira ati Fromina, ibi bintu byawe ntakigenda, wowe jyuza winjire mu kabari. Nuhagera ukabona umuntu ateruye icupa akanywa agatereka ku kameza, nawe ujye utera urusomeho. Ndagenda ndinjira ndicara, mbona umuntu aranyweye arateretse, nanjye ndaterura somaho. Hanyuma arongera aratereka, ndongera ndaterura somaho, mbona nambujije. Ejo nuko, ejo bundi nuko, akabari mba ndakamenyereye, mpinduka umusinzi. Ubu naranyweye ndasinda, ndashimira Yesu wankuye mu businzi. Yesu yagize neza, nanyweye inzoga ku rwego zuzura hano nkumva zageze mu izosi, noneho zagera mu izosi nkumva ninzamura umwuka kuvuga ndahita nzimena, noneho ngahitamo kutavuga. Wambaza ikintu nkakoresha sinye y'umutwe, nkagira gutya nimba nanze kugira ngo inzoga zitameneka. Nanyweye inzoga ku buryo icyo gihe primusi yaguraga 20.
nanyweye pirimusi zuzura inda yanjye. Najyaga ngenda ngapatana nk'umurima nkawuhinga, amafaranga yose bampembye aho kugira ngo ngure umwenda nkaca kukabari, kandi nayo korenzi ko nzagura kenda nambara nkaca nko kukabari nk'umuntu wirebesha nyine. Nahagera wenda ngasanga nk'umuntu arimo aranywa nuransomya, yambwira ati ngusomye ndagusomya suri iki, nkahita mwereka ko mfite amafaranga, nkamubwira nti ye uransuzugura ni mu mapirimusi aho ngaho, njyewe nayo nahingiye pirimusi nkaba ndayikubise. Undi muntu akaza ati Fromina ndabona wamfunguriye, uwansuzuguye ntibaguha urwaga, uwo nubashya ntibaguhe pirimusi y'amafaranga ejo mu gitondo ngasanga nta n'igiceri nsigaranye. Nanyweye inzoga ku buryo nyoberwaho ntaha, nanyweye inzoga ku buryo nicara mu kabari nkayicara saa mbiri za mu gitondo nkageza saa munani z'ijoro, saa munani z'ijoro nkashaka inzira isohoka kandi amatara yaka nkayibura, nkajya ashaka inzira nkagenda gutya nagera nka aho numvise akaboko kagiye ngahita nimaje nako ari mu muryango ngahita mfatiraho ngasohoka, nagaruka ngashaka wa muryango nasohotsemo nkawubura. Ndashimira Yesu wankuye mu kabari, Imana nihabwe icyubahiro. Murarakaye ko nuzi mutishimye? Ntabwo ubuhamya bwanjye mwabushakaga? Mwabushakaga? Ababushakaga nimushyire intoki hejuru, nimbona ntabwo mushaka mwihorere. Ndashimira Yesu wa munyamaboko wamvanye mu kabari. Haleluya! Yamvanye mu kabari rero. Njyewe ntabwo nagiye mu rusengero ngo mfashwe, ntibabwirije ngo mfashwe, ntibavuze ngo numve hari insinzwe n'ijambo. Rekareka, hari umusore umwe w'umunyeshuri rimwe araza ari ku cyumweru asanga ndimo ndakaraba, najyaga nkaraba hari ibuye nogeragaho ku irembo aho nabaga, nkashyiraho amaguru ngatseta amaga, ariko mwibuke ko ntogaga umubiri wose, yendize koga umubiri wose n'umupanikote. Kandi uyu musore ni wambwiye ko baga umubiri wose, njye ntabwo nari mbizi. Ni wambwiye ati rero iyo umuntu akijijwe yoga umubiri wose, yoga umubiri wose. Ati arambwira ati nyine ufata amazi ukagenda ukajya ahantu uherereye ukoga umubiri wose, ni we wabinyigishije. Umusore rero araje arambwira ati ugiye foromi ndimo noga, namwira nturahambariza iki ko nari nzi kuvuga nabi cyane. Arambwira ati noneho rero basi ngwino tuzamukane, turazamuka nambwira inkuru zo kwa Yesu. Hari undi mukobwa wari warazimbwiye wo mu rugo rugo nabagamo, yari yarambwiye ati jyewe naragusengeye Foromina, ni hanyuma ati Imana imbwira ko uzakizwa ukazamuka imisozi myinshi cyane, uvuga gukomera kw'Imana. Ndashimira Yesu ko nayizamutse, haleluya! Imisozi narayizamutse kandi n'uyu munsi ndacyayizamuka mu izina rya Yesu. Yesu nahabwe icyubahiro. Uwo mukobwa yarabimbwiye ngo yagiye kunsengera mu butayu, Imana irabimubwira mpita mucira mu maso. Noneho mucire mu maso mbonana n'icyo avuze, aravuga ati Imana ikubabarire, ariko barukore bo mu minsi yashize bari abana beza di, uziko wamuciraga mu maso ntajye kukurega, yahita avuga ati Imana yo mu ijuru ikubabarire, kandi bikaba birangiriye aho ngaho, gahunda zanyu zigakomeza. Imana ihabwe icyubahiro, haleluya. Ndashaka kubabwira uburyo Yesu yampamagaye. Umusore yanjyanye rero mu rusengero, nkimara kugera mu rusengero nagiye mu rusengero ariko ngiye mu kabari, navuye aho ngiye mu kabari tuzamukanye, ambwira inkuru zo kwa Yesu, ambwira ko Yesu yangirira neza, arambwira tukijijwe, ati Yesu yaguha n'imyenda ukambara, ati wabituba inkumi nziza. Namureba nkabona arabeshya, hanyuma ngenda numva ibyo binyoma bye, kuko numvaga ari ibintu by'ibinyoma papira, nari ntarabona umuntu Yesu yagiriye neza, ntabwo nari naramubonye. Arambwira ati ngwino rero ndagenda nibagirwa inzira ijya mu kabari, mpita ninjira hehe, mpita ninjira mu rusengero. Ninjiye mu rusengero ndikanga, aravuga ati nikaze, ambwiye ngo nikaze numva si Kinyarwanda, ndicara ati cara aha ndicara, abaririmbyi baririmba bari abaririmbyi bakeya n'agasengero kari gato baririmba, nkumva baravuga ibintu ntumva. Hanyuma rero baza gushyiraho umwigisha arigisha, dayimoni za nyabingizi wacu zirambwira ati haguruka wiruke, nkajya kwiruka nkavuga nti niniruka nkabarandeba cyane nikubita hasi, nkongera nkicara hasi, nkongera nkumva nakwiruka, dayimoni ziramyereka, nkajya mbona babandi dusangira inzoga mu kabari, nkabona kubisa icupa ku munwa aranyweye, nkumva umujinya uranyishe, nkumva ndashaka kwiruka. Mba muri ibyo wa mwigisha wa nyuma hahaguruka wa musore wanjyanye,
Nari nagiye rero mfite itabi ritekeye muri ndi ku gutwi. Byaraha ku gutwi. Mfite ubugoro ahangaha. Arahaguruka aravuga ati siga ubwo bugoro bwawe uze tugende nti nimba mburya ndamaze. Ati siga iryo tabi ryawe nkaritsindagira ngo ritagwa n'indamaza nimba ndimo. Nkajya musubiza yavuga nkamusubiza ariko mbona umuntu aje gupfukama ndavuga nti reka nanjye mpfukame njya gupfukama. Hanyuma mpfukamye rero. Sinapfukamye ngiye kwihana. Napfukamye ngira ngo barangize nigendere njye mu kabari. Ndapfukama mpfukamye ngiye kumva. Numva barasenze kuko turasotse. Njye mu kabari gahunda zirakomeza ku cyumweru wa musore aragaruka ati tugende ndongera nsubirayo njya mu rusengero ntabishaka ariko njyayo ku kindi cyumweru aragaruka noneho harakana rero muri urwo rugo nabagamo k'imyaka 9 kagahungu kakanyamwuka gatangira kuntera ubwoba akajya avuga ati Foromina ku cyumweru ko rupfukama kagaruka wasinze ukaza umwitabi ubundi upfukamira iki nangira gutinya umwana nkajya ndinywera mu rutoki nahengera asinzire nkagaruka nkarinywera mu nzu yaba atararyama nkamanuka hepfo mu rutoki nkajya kurinyweraho kugira ngo atansomera nkongera ku cyumweru wa wundi nawe akaza ati tugende nkabura icyo mubwira nkahita nkomerezaho nkagenda ndashimira Yesu w'i Nazareti wangiriye neza umunsi umwe rero narapfukamye by'ukuri mpfukama ntagiye kwihana itabi mbwira Imana ndetse inzoga ariko itabi ryo nta muntu warireka nuko nihanye nimugoroba rero iteraniro rirangiye ndamanuka njya ku kabari bampa ya nzoga bayimpaye narasomya igitonyanga cya mbere numva kimanutse nyumva n'ubwa mbere kiramanuka numva ngwabo zamutse mu ino ry'iburyo numva ndatitiye ngize ubwoba bwinshi cyane ndavuga nti barandoze mpita nirukanka ndirukanka njya mu rugo ndatitira mera urumeza ku mubiri ubwoba buranyica ariko ngejeje nijoro nka saa moya ngira iyerekwa ngiye kubona mbona umuntu muremure wambaye ikanzu y'umweru muremure cyane araza atera intambwe ndende aza nsanga ndavuga nti ndapfuye we ngiye kwirukanka biranga ngiye kugenda ikinyoma nyuma nabyo biranga arambwira ati Foromina nanjye mpita mwitaba ndavuga nti ye ahita ambwira ati guhera uyu munsi nusubira kunywa inzoga uzabona ishyano ndashimira Yesu wampamagaye izina ry'Uwiteka ntirihabwe icyubahiro nuko nahe nahise nihana ndatitira rwaburanyica natura inzoga natura ibyaha nta muntu turi kumwe mbwira Yesu nimbabarira njya mbwira abantu iyo ngeze ahangaha ahabwira n'impamvu twirirwa tubwira abantu kwihana ibyaha ukamwinginga ukamuzanira ibimenyetso by'uko yabikoze impamvu ni iyihe nuko umwuka wera ataba yamanutse ariko iyamanutse umuntu yihanira ibyaha akabyatura ntawumubwiye mwuka akagusunika ukabyatura narabyatuye ntawumbwiye nta muntu turi kumwe ndatura mvuze induru ndabaroga haleluya nuzura imbaraga z'Imana imbaraga zinzaho ndatitira kuva uwo munsi kugeza n'uyu munsi ndacyuzura umwuka wera Yesu nahabwe icyubahiro haleluya nuko nakijijwe ntangira gukorera Imana Yesu nashimwe ntangira gukorera Imana natangiye gukorera Imana ntabatije nahise nuzura umwuka wera mpita ngira imbaraga zo kwirukana abadayimoni ntangira kujya nsengera abarwayi ntarabatizwa ntangira kujya nsengera abarwayi ku rusengero tukaba dufite gurupe isengera abarwayi njye nahamagariwe muri gurupe y'abahetsi abahetsi bari abanyamwuka cyane kuko naraye ndwana no gukizwa nuzura umwuka wera mu gitondo niriranwa ubwoba ntora ubugoro ntora itabi byose mbijyana muri tuwarete numva ubwa buranze zamuka nimugoroba njya ku rusengero nikoreye amaboko ku mutwe usanga mu gurupe y'abanyamasengesho bitwa abahetsi bakimbona umwe yabaga ari hariya ku muryango aravuga turajya hehe nti ni ukuri kw'Imana nimumbabarire nihane numva ndi hafi gushwanyuka hanyuma abo mu rusengero bamubwiye ati mureke yinjire ndinjira rero ndihana natura ibyaha byanjye ndabyatura ndangije bafata amapendo baransenguruka buriya mureke mbabwire barukore bene data buriya twanyazwa ibintu bikomeye twanyazwa ibihe byiza byo gusenga abanyamasengesho barasengaga umuriro ukakureba bafashe amapendo baranzenguruka bavuza amapendo bahimbaza Imana nkajya numva ibinyugunyugu bindimo najyaga numva ibinyugunyugu bisohoka kumbi nizanye abingi zirimo zumvamo umva hano havuyemo ikinyugunyugu umva hano naho kivuyemo barasenga barahimbaza ngiye kumva numva umwe yuzuye umwuka wera aravuga ngo umva uko Uwiteka Nyiringabo avuze nzakugirira neza ndaguhamagaye nzagukoresha iby'ubutwari Imana yo mu ijuru nihabwe icyubahiro haleluya
Imana rero ni nziza nuzura umwuka wera gutyo nanjye ndabasiribanga ndabahanurira mbabwira iby'Imana imbwiye ntarumva ubuhanuzi kuva nabaho. Mu rusengero nakirijwemo habagamo umuhanuzi umwe niwe nahasanze yajyaga ahanura yanyweye n'inzoga yanywaga pirimusi ntabwo cyari icyaha icyo gihe bari bataramenya ko ari icyaha ubundi icyaha kiba icyaha kubera ko wakimenya iyo utarakimenya ikiba cyari cyaba icyaha njye nakirijwe barukore banywa pirimusi yanywaga pirimusi ntanywa urwagwa yari umuhanuzi umwe gusa urwagwa niwo atanywaga ariko pirimusi yazaga no mu rusengero ayikubise yashaka ahantu hari utubuti icyo agahita ayikubita akazagera no mu rusengero agahanura niwe muhanuzi wari uhari undi muhanuzi wamukurikiye ni jyewe n'undi mumama umwe twabatirijwe rimwe Yesu nashimwe cyane twarakijijwe kugeza urubwo tugira ububyutse bukomeye twuzura imbaraga z'Imana twuzura umwuka wera mwinshi turarwana mu rusengero njye narwanye mu rusengero nabaga ndi nkaha hereka umuntu ufite icyaha hariya nahitaga nguruka ngaca hejuru y'intebe nkajya kumukubitira hariya pasiteri ananirwa kutujera ajya kudusengera araduhugura biranga ajya gusenga ajya kudusengera umupasiteri wacu yamaze iminsi irindwi mu ishyamba imvura imunyagiriramo asenga kugira ngo abashe kuyobora abo banyempano ndagira ngo mbibutse hano Nyarugenge dufite amasezerano y'ububyutse ububyutse biradusaba kubusengera no kugira ngo hazaboneke abantu b'abanyamwuka b'abanararibonye bazadufasha ububyutse kuko twagize ububyutse ku rusengero aribwo bwa mbere buhabaye dukora intambara yo gukubita abantu tukabakubita tukabasanga no mu ngo tukajya kubikahanishirizayo kandi tukakwihanisha tugukubise hanyuma rero pasiteri Imana mu murongo wo kuduhuguriramo turahugurika duca bugufi mu izina rya Yesu ashimwe cyane twari dufite abayobozi badushyira hariya kubata abantu bose b'abanyempano bakatuganiriza bakatubwira ubuntu ikuntu impano zikora bakatubwira ati impano ntabwo ari zo kuvurungana bakatubwira ukuntu umuntu akoresha impano undi nakayikoresha gutyo ubundi bakatuganiriza katubaza ati ese wowe wahawe umwuka bute wowe byaje gute akabavuga ati jyewe nabonye uruntu rw'umukara ruza runyinjiramo bagahita bamenya ko uwo muntu ari abadayimoni bamuvangiye bakabona uko bamusengera murumva bitari byiza haleluya ubwo rero twarahuguwe turemera Yesu nahabwa icyubahiro amen natangiye gukorera Imana rero ntangira gusengera abasazi ntangira gusengera abantu ntangira kuba umunyamasengesho muri ya groupe pastor yambwira ati wowe sinakubatiza mwarimu aje kunyambura mikoro urakoze Yesu nashimwe haleluya haleluya ntangira gukorera Imana ntangira gusengera abantu barwaye igihe kiragera mva za Cyangugu ngaruka iwacu ngeze iwacu nabwo Imana inkoresha iby'ubutwari mbwiriza ubutumwa bwiza haleluya mbwiriza ubutumwa bwiza Imana intuma mu ngo z'abantu ndababwiriza barakizwa bari muri ya mugabo naho zavuga Celestin wo muri Agape papa we nigihe narumubwirije yari umuntu ukomeye cyane muri kariya gace k'iwacu yari umuntu ukomeye cyane njya kumubwiriza nagenda akambwira ati nzagukubita nkongera nkazasubirayo ndagenda ndabafasha mu rugendo rw'agakiza mama we niwe wabanjije gukizwa abana baramukurikira barakizwa turwana intambara ikomeye kera umuntu yarakizwaga bakamuhima bakamwima ibiryo bakamukubita uwo rero mama w'urwo rugendo yarubayemo musaza aramuhima turasenga haleluya ndashimira Imana ko mfite umunyago Imana yo mu ijuru nihabwe icyubahiro Imana ihimbazwe nasengera abantu mbwiriza abantu baba pasiteri nsengera abantu nkabigisha gusenga barangiza nkajya nigisha umuntu ntiyobora nkamwigisha kuyobora amateraniro yayobora bigapfa ejo nkamuhugura nibirongera bikagenda gutya igihe kikagera nkabona umuntu abayemo umuntu ejo nkumva ngo yabaye revera ejo bundi yabaye umushumba izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro iby'ubutwari rero Imana yarabinkoresheje Imana ishimwe nyuma yaho narashyingiwe narasabwe ndashyingirwa mwumva ko banyita mama Manuel narashyingiwe shyingirwa umuntu nabwirije ubutumwa mu isoko njyewe nagiye kubwiriza ubutumwa mu isoko hanyuma abantu umuntu umeze nk'umusazi batibwiriza uyu ndamubwiriza arakizwa ku cyumweru aza gusenga hanyuma igihe kigeze Imana irambwira ngo urane igisubizo cyawe turashyingirwa dukora ubukwe n'urugendo ariko ubwo rurerure hagati aho dukora ubukwe turashyingirwa Yesu atugirira neza haleluya aragenda nyibagiza ya mibabaro yose nahuye nayo no kuba mu ngo z'abandi no gucumbika hirya no hino nuko birangiye bigejeje hagati maze kubyara Manuel ijwi rirambwira ngo ugiye kongera ugera agezwe muri iyi Imana dusenga iravuga
ikakubwira n'urugendo uko rumeze ukagenda mu bigeragezo ubizi. Imana irambwira ngo umugabo wagiye gupfa hanyuma ugeragezwe cyane. Umugabo rero muri Jenoside baramwishe, ndongera ndageragezwa nsubira mu ngo z'abandi, gihe kirageranza muri uyu mujyi wa Kigali ndacumbika mba mu ngo z'abandi, cumbika nongera ncumbukura ngenda. Ndashimira Yesu wagiriye neza, Imana nihabwe icyubahiro. Haleluya, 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 Yesu nashimwe. Ndashimira Kristo muri urwo rugendo rukomeye ngeze muri uyu mujyi wa Kigali, ngeze muri uyu mujyi wa Kigali narageragejwe naho mura n'ibintu bikomeye, ariko ndashimira Yesu ijambo rimwe ntagena ntababwiye. Ndashimira Kristo Yesu. Mfite umuhungu witwa Manuel. Manuel twarageragejwe aha muri uyu mujyi, twarageragejwe ku rwego. Impamvu natinze, pasiteri yambwiye ngo ngeze aho nshaka. Yesu nashimye. Manuel buriya rero mubona yize mu bigo bitanu mu wa mbere. Uwa mbere yaweze ku bigo bitanu tutagira aho kuba muri uyu mujyi. Twimuka igihembwe kitarandangira, tukongera tugatangiza ahandi. Rimwe nageze ubwo mbwira Imana nti, Mana uyu mwana koko bizagenda gute? Inzara yaratwishe, byaratuyobeye. Hanyuma Imana irambwira ngo aziga, ikajya imbwira ngo aziga, ariko simbona isura y'uko aziga. Ndashimira Yesu w'i Nazareti. Manuel yarize, ubu ni umukozi na gukorera leta. Yesu nahabwe icyubahiro. Haleluya! Ndashimira Yesu utabura uko abigenza. Naje muri uyu mujyi mfite nari mfite ubukwe bwapfuye, ndaza ngeze aha ndyumaho ndaceceka. Ariko umunsi umwe nagiye gusenga, Yesu arambwira ngo nzura ibyapfuye, ibintu byapfuye ndabizuye. Hanyuma rero bwa bukwe bwarazutse, ndashyingirwa. Nashyingiwe mfite imyaka 45, 46 ndabyara, 48 ndabyara, 50 cyakora nakuyemo inda y'amezi abiri. Nimba nzongera nkabyara ntago mbizi, ariko ibyo byose byabayeho. Ndashimira Yesu wampaye urubyaro, izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Haleluya! Mu rugendo rwanjye rero nafashijwe n'amagambo y'Imana. Hanyuma nagira ngo nyabahe ijambo ry'Imana riri muri Yakobo 5:7 riravuga ngo, nuko bene data mwihangane mugeze aho umwami Yesu azagira gute? Azazira. Nanjye rero ndihanganye ntegereje ko Yesu azaza. Murwo rugendo rukomeye rusa rutyo rw'ibigeragezo bikomeye cyane, Imana yajyaga imbwira ngo, Foromina nzakuriza indege ujye kumvugira ugiye n'indege. Ubu indege narazigenze, Yesu nahabwe icyubahiro. Nagenze indege umugore utazi kwandika n'inyuguti imwe, nagenze mu ndege zitandukanye, nageze ku butaka bwa Israheli, narahazengurutse. Ndashimira Kristo Yesu ku ijambo avuze aririnda akanariherekeza akarisohoza. Yesu abahe umugisha. Amen.